Mako wiriwe kandi uraho? Amakuru, umeze ute? Nshingiye ku kiganiro cyawe narebye kiyama abantu bo muri Grex, ndagira ngo mbere ya byose ubanze wihangane kandi utuze, ushyire umutima hamwe. Ntabwo ntekereza ko uburakari ufite n'umubabaro ari byo bishobora kugufasha kuruhuka mu mutwe. Icya mbere ngira ngo nkubwire, ibyo bintu bishobora kuba byavuzwe n'umuntu umwe cyangwa se byakozwe n'umuntu umwe, ugatekereza ko ari Grex yose. Ntabwo ari byo, ntabwo ari byo. Njyewe ndi muri Afurika, ariko nkurikirana cyane ubwitange bwawe n'abandi bake, n'abandi bake, n'abandi bake, nongere mbisubiremo, n'abandi bake. Nkurikirana cyane ubwitange bwawe n'abandi bake, abanyagipindi n'abaturaga amahoro tudateze kubona, n'abaturaga gutabarwa tudateze kubona, abo ngabo nabo aho twicaye hano muri Afurika turabazi kandi turabareba. Rero nagira ngo nkubwire, niba ugiye mu murongo wo guhagarara no kwiyama abakuvuga nabi, ugiye gusubira inyuma. Ntabwo guhera muri 99 abantu batangiye gutekereza uburyo bashobora kurwana urugamba rwo kwibohora, ntabwo kugeza kuri iyi saha aribwo ubonye ibintu bibi, wabonye imirimo abantu bamwe na bamwe bagiye bakora myiza y'imbaraga, abandi bakaza baje kubaca intege. Ibyo byakabaye urugero rwiza rw'uko hari abantu babonye ibyo ukora bizima bishimwa, hakaba haje n'abandi bantu bo kuguca intege bitwaje izi ngendo umaze iminsi ukora. Rero gabanya uburakari n'umubabaro. Kandi ntabwo mvuga ko udafite raison, ntabwo mvuga ko udafite raison, ariko gabanya uburakari n'umubabaro. Ubundi igihano cy'umuntu uguhemukira cyangwa ukuvuga nabi ni ukumwereka ko utabimenye, ugakomeza ugakora kugira gusa ngo nawe akomeze ababare. Rero ibyo bavuze ndumva nta hantu byaba bihuriye no kugira ngo usubirikanye n'abantu baciriritse ku rwego nk'urwo ngurwo. 4000, 4000 waba warakoresheje nta hantu byaba bihuriye n'ayatikiye, n'ayapotejwe, n'ay'abantu babyinnyemo. Ariko ntabwo ntekereza ko igisubizo ari ukugaruka kwiyamana nabo cyangwa kugira ibindi bindi. Ikindi umenye ngo ubu kugeza kuri iyi saha umwanzi ni umwe, kandi iyo abona abantu baryana rimwe na rimwe usanga bibaye ibibazo bikomeye bishobora no gutuma abantu bishima. Garukira aho rero, garukira aho, ahubwo ushyiremo imbaraga ukomeze ukore cyane, naho ibyo abavuga bo nta gihe batazavuga.